uyu munsi rero ikintu tugiye kuvuga ku bagabo ni ibintu makumyabiri umugabo nyawe adashobora gukora Ya. umugabo nyawe niba nkoresheje iyo mesi nzi na buzindi nari gukoresha ariko nashaka kuvuga wa mugabo koko umugabo mu rugo umugabo uzi icyo ashaka umugabo uzi kuba ku rugo umugabo uzi ko urugo rwe nyine ari rwo ashyize imbere ko ari rwo nyine rumuraje ishinga hari ibintu makumyabiri rero umugabo nk'uwo ng'uwo adashobora gukora icya mbere ni ugufata umugore wawe nk'utagira agaciro ukanamusuzugurira imbere y'abashyitsi uzabibona yuko hari umugabo usa naho abashyitsi iyo bahari hari abandi bantu ashaka kwerekana ko umugore we hari ari umuntu muri munsi cyangwa se ko ari umuntu ayobora cyane ko ari umuntu ategeka ukabona arasa n'ushaka kumuha ibintu by'amategeko cyangwa se n'ushaka kumwereka ko hari utuntu atakoze neza akabikorera imbere y'abashyitsi kandi akabikora muri to yerekana yuko koko arimo kumusuzugura cyangwa se hari ahantu amufata hari ahantu yamushyize hasi ibyo rero ntabwo ari byiza ntabwo ari ibintu nabgarib mugabo nyamugabo cyangwa se umugabo ushaka kubaka urugo rwe cyangwa se kwerekana ko n'urugo rwe rukomeye muri rusange yakora kuko kugirango urugo rube rukomeye ntabo ariko umugabo aba akomeye ahubwo kugirang urugorbe ukomeye uk umugabo abaakomeye n'umugore wakomeye bombi bakomeye n'abana bameze neza ibintu byose birimo bicamo hanyuma icya kabiri ni ugufata umugore nk'umwana mu rugo ukamenya uburenganzira bwo kureberera iby’urugo rugo dore ko ugasanga nawe yabaye nk'umwana mukuru w'abandi nta cyemezo ashobora gufata mu rugo nta kintu ashobora gukora ibintu byose ni ibyemezo biva ku mugabo nyamara ntukamenye yuko burya iyo umugore umuhaye uburenganzira aba ari ikintu gikomeye cyane kuko nimuryango nyarwanda murabiziko dukunda kuiugako umugore n'umutima w'urugo ukurusha umugore aba kurusha urugo ariko ntabwoushakuuga umuntu murusha umugore umugore waweutamuha umwanya wo kugaragaza ibyo ashoboye nk'umugore kurusha umugore akurusha urugo kubera ko umugore we ibintu byo murugo bikora neza atanga amutegeko neza atekerereza urugo neza wowe rero uwo mwanya nutawmuha go umugore wawe atekerereza urugo uzamenye yuko nyine urimo uramwima uwo mwanya wo kugaragaza yuko hari ikintu ashoboye nta nubwo rero ushobora kugenda ngo uvuge ngo kurusha umugore ngo nanjye mbarusha umugore ntabwo kurusha umugore mu kinyarwanda bavugaga ari ubwiza bw'inyuma gusa cyangwa se n'ibindi hanyuma icya gatatu ni ugusuzugura umugore wawe imbere y'umukozi iki ngiki cyo navuga ngo ni nka kirazira iki ni ikintu umugabo adashobora gukora ubundi umugabo uzi icy'urugo aricyo ntabwo bibaho umugore n'umukozi ntukanazana bagereranye n'umunsi n'umwe hanyuma icya kane ni ugutukira umugore wawe mbere y'abana mwabyaranye nirinze kuvuga kumukubita kuko nzi yuko kumukubita byo rwose ni ibintu leta y'u rwanda iri guca cyane kandi uretse na leta yirirwa ibica ariko nawe ku giti cyawe nk'umuntu utekereza ufite ubwonko wakagombye gutekereza ko gukubita umugore ntabwo ari ibintu bizima ngingi nkunda kuvuga nti murabibona iyo kera ch bakidukubita ubungubu <laughs> n'abana bacu ntabwo na ba, tugomba kubakubita tugomba kubarera tutabakubita ariko kera bakidukubita iyo wageraga mu bugimbi n'ubwangavu donk n'iwanyu ni barekeraga kugukubita kuko batangira kugufata nk'umuntu mukuru none ntibonye bari barashyikiraho kubu kubita ufite imyaka cumi n'itatu cumi n'ine wabaye umwangavu ugeze mu rugo ku myaka makumyabiri n'itanu n'irindwi umugabo atangiye kugusubiza ku nkoni ese ubwo nibwo uba wabaye umwana uba wabaye igitambambuga cyangwa biba bimeze gute ese ni uko aba gukora amakosa wenyine umugabo wenda adashobora gukora ikosa na rimwe cyangwa ni uko biba bimeze gute uko ubituma umugore n'urubyo ntabwo mbivuga ahubwo gutukira umugore wawe imbere y'abana mwabyaranye ni ikintu kibi cyane kuko uba abana ubakiriya mo ikintu kitari cyiza mu mutwe ariko noneho hari ukuntu bazagufata wowe hari n'ukuntu bazafata mama wabo kandi ntabwo ari byiza hanyuma kumva ko umugore wawe wamukoye kukaba nta kundi kumwitaho cyangwa se ntayindi keya ugikeneye kumuha naramukoye nyine ni nkwanana zimutanzeho cyangwa se ngo twarasezeranye byararangiye ni umugore nyine wanjye none se iki ugasanga nyine umwita sheri ibyo ari byo guhamagara sheri sheri ariko ugasanga nyuma y'iyo sheri upfa kumuhamagara ntayindi keya umuha ntushobora kumukoraho ntushobora kumuha akabizu ntushobora kumugurira akantu ngo umutungurire akagifite gatoya ugasanga byahishiriye muri Sheri Sheri gusa na yo ni nziza ndetse no kumubwira ko umukunda ni byiza i love ukamwohereza n'ako kamesaje ariko ibyo ngibyo ntabwo biba bihagije byonyine ugomba gukomeza nyine ukamwitaho ukamuha keya kwimu umugore amafaranga yo kwifata neza ni ibintu bitari byiza umugabo utekereza urugo rwo adashobora gukora kuko burya ngo umugore iyo yambaye neza agaca ahantu neza burya n'umugabo we aba yamaze kugaragara neza tayari iyo rero utangiye kumwe amafaranga yo kwiyitaho icyo gihe nawe urabyumva ubwo nawe uba urimo utangiye kuhasebera n'ubwo uba utarabitekerezaho hanyuma icyaka karindwi ni ukuvuga intege nke z'umugore wawe cyangwa ibindi umunenga ubibwira undi mugore ubwo niba utangiye kubibwira undi mugore runaka ubwo hari ikintu kiri buze kuvuka hagati yawe n'uwo mugore ntabwo ari byiza ikindi kandi wa mugore urimo urabibwira niba wa mugore yajyaga azi iwanyu uzatuma atangira gusa naho asuzugura uyu mugore wawe nyamara uyu mugore urimo ubiganyi ubiratira ntabwo uzi uko yitwara mu rugo rwe wasanga umugabo we nawe afite ibindi byinshi amunenga ndetse birenga ibyo wunenga umugore wawe ntabwo ari byiza rero hanyuma icyamunani ni ukurutisha umuryango wawe umugore wawe ikingiki rwose umugabo uzi ubwenge utekereza ntabwo ikingiki gikora usanga urutisha mama wawe umugore wawe ukarutisha abara mu kazi bawe umugore wawe ugasanga iyo bari kumwe nibo uba witayeho cyane ameze nkaho yahindutse umuntu udahari cyangwa se w'umunyamahanga ibi ngibi ntabwo ari ibintu byiza hanyuma icya cyenda ni ukugisha inama bo mu muryango wawe ku byemezo bikomeye bireba urugo rwawe aho kuzigisha umugore wawe bimwe navugaga bisa naho wamufashe nk'umwana cyangwa se undi muteranamufashe nk'umwana ariko wumva yuko nta nama yakugira donk ni inama z'abagore nyamara ukibagirwa ko baba andi mu muryango uri kugisha inama nabo ni abagore akenshi aba ari nyoko cyangwa ari bashiki bawe kandi ugasanga nabo ni abagore akaba ari ujya kugisha inama ngo ntiwagisha inama umugore abo se buri kuzigisha aba ari abakiriya donk icyo ngicyo nacyo ntabwo kiba gikwiriye hanyuma icya cumi ni ukwanga kurya ibyo umugore wawe yatetse ikingiki ni ikintu abagabo bageraho bagaseka bakavuga ngo ariko namwe ntimugakabye ariko reka mubwire aho kugira ngo wanjye kurya ibintu ibyo umugore wawe yatetse wakabimubwiye mbere ukamubwira uti sheri ndikumva uyu munsi ntari burye mu rugo akamenya yuko imbaraga agiye gushyira mu guteka wowe utarimo kuko ziba zitandukanye izo ashyira mu guteka uri burye n'izo ashyira mu guteka utari burye ziba zitandukanye hanyuma kandi yakwinjika akakubwira ati “mbabarira narangije guteka kandi nagushyizemo ibintu na guteke ugomba kubiryaho ukamenya ngo aho uri kurya ugomba kuza gusiga akanya kuko ugira ngo uze kurya byawe biryoheye gutekeye kuko aba yabishyizemo umutima we wose aba yabishyizemo n'amarangamutima iyo rero utabiriye biramubabaza cyane kandi urumva ni akantu gatoya cyane gasanzwe rero bagabo ntimukagafate nk'agasanzwe ni akantu gakomeye kuri twebwe nk'abagore hanyuma cumi na rimwe ni ugutaha amajoro utabwira umugore aho uba wagiye ukabifata nk'uburenganzira uvuga ngo ntabwo namusaba uburenganzira ntabwo nagirane ariko ibyo ntago ari ugusaba uburenganzira ahubwo ni ugukominika ni ukuganira ni ugutanga amakuru zerekana rero ko iyo utatanze amakuru aba ahangayitse kandi iyo ugeze kuri cya kigero atakiguhangayikira ibintu byose biba uko byakabaye umenye ko rwose ubwo ngubwo watangiye kwica ibintu byabaye bibi mu rugo rwawe nyine bagutereye iyo niba ariko nabivuga kandi ndumva atari byo wishimiye cumi na kabiri ni ukutamenya ko wabyaye ugasanga ntuzi amazina y'abana bawe ugasanga ntuzi kubatandukanya ugasanga ntabwo uzi icyo uyunguye kunda ntuzi icyo uriyayanga ibyo ngibyo rwose ntabwo bikwiriye muri iki kinyejana cumi na gatatu ni ukudahahira urugo kandi ufite ubushobozi iki ni ikintu kitari cyiza kandi abagabo bamwe bajya bakora ugasanga amafaranga uyarunda ngo ugure nk'imodoka cyangwa se uyakoresheje n'ibindi bintu rwose ibintu navuga yuko byinjira mu rugo cyangwa se wigurire kositimu cyangwa ugure isaha ihenze cyangwa ugire gute ariko ugasanga mu rugo ntabwo ubahahira ugasanga ibyo ngibyo byose ni byo wowe wirundaho ukagaragara nk'umugabo wa hatari w'umubosi kandi mu rugo barimo baricira isazi mu jisho hanyuma icya cumi na kane ni ukumarira umutungo w'urugo mu zindi ngo cyangwa mu bindi bidafite umumaro ya ugasanga hari umugore rwose usigaye witaho unamujyanira amagifu utahenze kandi ugasanga umugore wawe ubyo ngibyo nta na kimwe kijya kimugeraho ushobora kubitanga ni uburenganzira bwawe ariko ukibuka urugo rwawe ruze mbere icya cumi na gatanu ni ukuzinukwa gutera akabariro n'umugore wawe ahangaha kiba ari ikibazo gikomeye kuko aho kugira ngo uzinuke gutera akabariro n'umugore wawe wakagombye gukemura ikibazo cyatumye ushaka kubizinukwa dore ko mu gihe uterabizinukwa ugakemura ikibazo cyatumye ushaka kubizinukwa ese ni ikibazo umugore wawe afite ese ni ikihe ni mu kiganireho mugikemure hanyuma mukomeze mumererwe neza mu rugo kuko gutera akabariro n'ifumbire ikomeye ifumbire urukundo rw'urugo rwanyo kandi igakomeza imirunga y'urugo icya cumi na gatandatu ni ukugereranya ibyo ukorerwa n'umugore wihabara cyangwa se umugore utari uwawe wa waba ujya ujyaho rimwe na rimwe n'ibyo umugore wawe agukorera nawe kuko ikintu ugomba kuzirikana ni kimwe ntabwo ibyo bintu ugomba kubigereranya na rimwe kubera ko uwo mugore usura rimwe mu mezi atatu nawe muramutse mu hari ibintu byinshi byahinduka ndetse hari igihe yaba mubi kurenza wa mugore wawe kandi na none umugore wawe nawe uramutse udataha buri munsi hari ukundi kuntu yagufata hari ukundi kuntu yakwakira birenze bya bindi bya buri munsi rero ibyo ni ibintu bibiri utagomba kugera na rimwe ntuzakore iryo kosa ryo gutuma umugore wawe ufite ukundi kuntu umubona cyangwa se ukamwanga cyangwa se ukagira gute ngo hari ibyo atagukorera ngo kuko wowe ubikorerwa na kanaka nyamara ukibageza ko uyu mugore abana buri munsi nyamara wa wundi ni wa wundi ukitegura rimwe mu mezi atatu hanyuma cumi na karindwi ni ukwibagirwa ko umugore wawe nawe akeneye umunezero dore umugore wawe ntabwo ari umuntu wo kuzirikira mu rugo umugore wawe akeneye gusura abandi bagore umugore wawe akeneye gutembera umugore wawe akeneye kwidagadura muri rusange nkuko nawe ukenera kujya kuba hamwe na bagenzi bawe niko n'uyu mugore wawe nawe wabikeneye rero ni byiza ko umureka akabona uyu mwanya hanyuma icya cumi n'umunani ni ugufuhira umugore wawe bikabije ugahora umucungacunga ibi nabyo ni bibi kuko akenshi ni na wowe bigiraho ingaruka cyane kuko icya mbere byerekana yuko utamwizeye urukundo rwe nturwizeye noneho kubera ko urukundo rwe utarwizeye hari igihe uba wumva ahari wenda warashatse umugore ukurenze ku buryo byoroshye cyane ko yajya gushaka abandi bakurenze nyamara uramutse wumva yuko umugore wawe atakurenze ukabona yuko koko agukwiriye icyo gihe kumufuhira byahagarara ukamenya yuko iyo yagiye atagiye kureba abandi bakurenze ahubwo ko agenda ari wowe atekereza akanagaruka ari wowe atekereza kumufuhira birahagarara iyo umufuhira cyane ni wowe bitesha umutwe kuko utumutwe nyine utumutwe ugasanga aha urahangayitse niba agiye ahantu ugasanga urashobora kumukurikirana niba telefone ye ihamagayeho ugasanga urashobora kuyireba niba ee ibiki watinze wagize gute ugasanga bibaye ibibazo byinshi cyane hanyuma icya cumi n'icyenda ni uguhura ugenzura telefone y'umugore wawe cyangwa se ushaka no kumenya umuhamagaye hari umuntu wambwiye akantu keza narakazirikanye ntabwo nigeze nkibagirwa yaravuze ati telefone y'umuntu uba ukwiriye kuyifata nk'umutima we mu mutima w'umuntu ntiwakwinjiramo nyamara kubwira ati umutima wanjye aho uguhaye mukagenda mugakundana mukabanakara amata si ngombwa rero ko umenya ibiri muri telefone byose nkuko utamenya mu umutima w'umuntu byose niba ufashe aka mesaje kanda kayandikiye ka na ka ugatangira gusara ugapfa ariko si uzi ibiri mu mutima bingana gute ya doku kandi noneho hari igihe usanga ya mesaje irimo gutanga ubutumwa butandukanye n'ubwo wowe wabonye kuko burya hari kontekst cyangwa ibintu aho biba byabereye n'impamvu mpamvu umuntu yanditse iyi mesaje ese yikiniraga ese yarakomeje ese byahereye hehe ese ibintu nk'ibyo hanyuma we wayisoma ukayifata uko nyirayo atayifashe ibyo rero bigatangira kuzamura induru n'umwuka mubi kandi bitari bikenewe rero burya telefone y'umuntu yagakwiriye kuba amabanga ye nk'aho ari mu mutima we ukamureka kuko ni umuntu uri responsable ni umuntu wiyemeje kugukunda ni umuntu wakagombye kumenya icyo gukora n'icyo kureka hanyuma icya makumyabiri ari nacyo ngiye gusorezaho ni ugushaka ko umugore wawe akora ibintu byose uko ubishaka ukibagirwa ko nawe ari umuntu ufite uko atekereza akagira n'uko yifuza gukora ibintu bye ndetse ukanibagirwa ko wowe uko utekereza nk'umugabo atari ko umugore atekereza ko niba wowe nk'umugabo utekereza ko kwisiga karuja revure ntacyo bimaze ariko twebwe nk'abagore dutekereza ko kwisiga karuja revure ari ngombwa witekereza rero muri bwa bwonko bw'umugabo ngo wumve yuko umugore nawe yakagombye gukora ibyo wowe ushaka nk'umugabo ahubwo wabanza ukishyira mu bwonko bw'umugore kandi ukamuha n'ako kanya nawe ukamureka akaba umugore ntushake kumugira umugabo uyu mugi umugabo ku ngufu ngo mubuze kwiyambarira utuntu ngo mubuze kwinyuriraho ngo ibyo bintu ngo ni byinshi ngo simba mbishaka yesi mushobora kubiganira ibyo ubona ko ari byinshi akanabigabanya koko hari n'igihe biba ari byinshi ariko ibuka uko urimo uratekereza ubwonko nk'umugabo kandi abagabo ntibimakiye abagabo ntibagira gute ukibagirwa ko wari aritekereza nk'umugore akenshi utekereza ngo hari abagabo bazamureba ngo ubwonko bwaragirango abandi bagabo bamurebe ariko ukibagiza ko n'abagore bagenzi be bazamureba jya bide urimo muza kumushyiraho bagore bagenzi be bazaba bamuseka kandi ntabwo ukeneye yuko ugira umugore utambuka abandi bagore bagenzi be bagaseka ibyo rero byose ugomba kubizirikana ugatanga uwo mwanya ukamureka nawe akaba umugore ukibuka kuri uri umugabo kandi ko nawe afite ukunatekereza nk'umugore ko hari ibyo yifuza nk'umugore ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo rero ni ibintu navugaga makumyabiri ibintu makumyabiri umugabo mu rugo rwe adakwiriye gukora niba ashaka kubaka kandi akaba akunda umugore we akaba ashaka n'urugo rurimo ibyishimo ibyo abagore nabo badakwiriye gukora tuzabigarukaho mu gihe gitoya